Je sinzi ukuntu rwose bimeze ngo ubuzima umuntu azabamo kugeza ryari koko. Nanjye reka mubwire byanyoye kabisa. Turi abasore twarize twabuze akazi n'akazi tubonye ni kakandi k'ikiraka rero nk'ubu ngo ubusinzi turayishyura muri iki kandi rero ngo twarabaye ngo duteranye da uburyo uzana igishanye nzana ikintu nanjye biri kuncanga byanyoye ese ndibaza kubona umuhanda wuzuye mu modoka abantu bakaba bahaha bagacyura ibirya amafaranga bayakura abantu babikora biriya bintu ba nyiriya mu modoka abantu bafite abakozi bakabahemba bakoresha iki nanjye byanyobeye byaranyobeye gusa nyine sinzi ukuntu dushaka kubitekaho ukuntu twareba ukuntu byarya nyine natwe tugashakisha mbese niba turi abasore tukaba tunaniwe kwishyura inzu y'ibihumbi veni urumva byagenda gutegura ahubwo ikibabaje ni n'amafaranga umuntu aba yatanze yiga ugasanga amafaranga nta gaciro reka mani kuri iki gihe kubaho ni uguteka imitwe uri kumva ni ugushyushya umutwe ugakoresha tiktok zose ubundi ugashaka ubuzima mba nazungurikije umutwe bikanyobera nka buri kintu na kimwe ntabwo urabyibura none se byibura wowe ufite igitekerezo mba ntayo idafite kabisa biragoye kabisa biragoye ariko ubuzima tugomba kubamo abantu babonye amafaranga bayabonye gute barayakoreye barayavukanye nayo iwabo babaraze ngira icyo kibazo ngubu neza cyamani ugire ngo biroroshye se nanjye umva biba byamvanze biba byacanze nkibaza ku bantu bose mbona ari abakize ari abari kugenda bakira bikanyobera nkibaza tekinike bakoresha iyo ari gusa nyine nawe umbajije baravuga ngo ni abakize ngo kera ngo bayashatse ngo kera njye nimba hari ikibazo mfite cy'ingutu ni byo nshobora kubaho mu buzima ntafite n'amafaranga byibura kuva ngo nakwishyura inzu byiruvuye ngo wenda simfite ibyo kurya nubwo narigiye ndya rimwe bwacye wenda sindye ariko mfite ahantu ho kuba mbese ubu nyir'inzu natwirukana bizagenda mbese kiri dufate icyemezo neza dushake amakote n'ijoro tujye tujya tubura inzu z'abantu tubika iyo nama ntabwo ariyo iyo nama ntabwo ariyo ntabwo nayemera uzi ko amarembo ya gereza y'abafunguye imana baba bari kutubwira ngo karibu muri gereza mbese ubu amashuri twaba twarize badufunze ku byose byaba bipfuye ubusa ngurumbi iyo tekinike uzi ko ari nk'iya nyuma mpande ushaka kunyihisha kandi amahirwe ntabwo turayabura turacyari batoya mpande tugomba gutekinike tugashaka imitwe yose y'ukuntu tugomba kubaho tukishyura inzu tugashaka ubuzima mpande ariko tutagiye kwiba iyo tekinike ubundi bavuga ko ari iya nyuma mpande ariko kiri njye nungutse igitekerezo gute hari akantu ntekereje numva twakabyaza umusaruro reba bino bintu bya onurayini savisi bityo umuntu ashobora gusaba serivisi onurayini urimo urabireba umuntu akaba yagenda akapurayinga agasaba icyangombwa cya RDB onurayini si byo urumva ako kantu tugakora tutakabyaza umusaruro ahubwo ako kantu umva noneho tugiye gukura amafaranga muswa yesi nange nuko nabitekereje urabona abantu hano hanze ni abantu bizera ibintu bitabaho cyangwa se mbega ibintu bigaragara urumva nagiye kure ndi gutekereza ahubwo ndibaza turaza guhita mu iyihe bizinesi twakora ikatwinjiriza umuntu abonye ufite icyangombwa cya RDB ufite iriya satifiketi batanga onurayini ushobora kuza ukayipfunyikiraho umuntu runaka urumva neza akagukubita amafaranga avuga ko kantu ni umutima nanjye ngewe reka mbaze nkwereke umuntu yaza gukurikira ahubwo noneho basaza ndakumva twebwe nta mafaranga tugomba no gushoramo tugiye gukoresha tekinike yo mu mutwe uri kumva dushaka wowe nimba hari akantu wumvise cyangwa ngo turamutse tugisabye onurayini urumva ntabwo bisaba kuba uhari wowe urandika ukavuga ibyo uzakora n'iki bakapuruvinga gusa urumva bakakiguha urumva nyine twagikoresha iki ku buryo cyadutunga ni ukuvuga ngo twebwe tugiye gushaka ukuntu tubona mashini ya desktop ni kumva noneho nitumara kuyibona twanatira n'amakote banamaniga noneho tukayakwikubitamo n'udukaruvate tugashaka na bira ahantu ni kumva noneho tugashaka ukuntu tuzajya dutuburira abantu tubereka bizinesi tubigira imishinga n'ibindi ariko ifaranga rikaza amande ako kantu nako kakunda si byo ariko nabwo ushobora kuvuga ngo uzajya ugira umuntu umushinga
arana batuzi byo gutegura imishinga nabwo nubwo dugahita ugwamo nubundi akazo wa mbere wa kabiri ntazi hagora akazekereshe wazajya atuburira abantu akaba amafaranga yo kwiyandikisha akaba ati gafungura company kaze sibyo umuntu uje akiyandikisha twashaka twese tugashyira ku 50,000 kwiyandikisha babo byo bintu bitavamo ahubwo ako kantu uvuze niko ibyo bintu byavamo ahubwo sema twakandika abantu kugeza ryari ikibazo dufite ubu ngubu ni ubukode kurya aho urabona turya rimwe na rimwe twabibona tutayibona tukiyamenye sibyo noneho ni ukuvuga ngo twebwe tubyo twashyira muri leta tukavuga ati abantu 40 kuri senkani senkani si miliyoni ebyiri ngo twaba tubonye igishoro noneho ko aka ofisi twaba twarahimbye urumva twahita tugakatira tugafunga tukavuga ati byaranze natwe twese byaranze namwe mwese byaranze tukabacika tugahita twitangira umushinga runaka business ahubwo ikibazo rero RIB idufashe ati bana noza niyo yo kumpapisha business rapa we uwo mushinga ni umuti reka dukore ahubwo turashyiraho n'urusiko y'ibihumbi 20 uzajya winjira zitatu tumubwira ati asigaye umwanya umwe uratanga se ntayo kwiyandikisha n'ibihumbi 20 byarose kugira ngo tubone amafaranga vuba niko bigomba kugenda maniga iyo niyo business ahubwo se umva se ikashakisha ibyo bitajya kwa plan Nikaribu. Bravo. Bravo neza. Mwihangana gato mbanze nakire na ubwo numukiriya mugenzi wawe. Eh. Mwese muje gusaba serivisi. Ah, ndiyo yabangamire nyine ndahita ngira vuba. Nta kibazo. Nyakuba Chris. Ngira ngo urabibona ko hasigaye menye itatu yonyine. Urumva hano abantu benshi bari kwiyandikisha kandi ngira ngo bazabona nk'umusaruro ngira ngo kuba iraza certificate impamvu turi kwereka urumva ntabwo twakora ibintu bitemewe na leta kandi urumva RDP ngira ngo urabizi icyo kigo kirakomeye ntabwo kivuga ko icyangombwa kitabanje gusuzuma ku buryo bavuga ibyo bya magendo birumvikana reka nze rero urangirize nageze kukwandika ajye buri wese uzayikora mu kaya karere hakomera hafi hamera hafi se barasi muri gasabo ok muri gasabo oya rwose rwose nyine ibyo bihumbi ijana nguhaye Alvin yagombane rwose ariko mbona akazi kuba ngize imana nkabona akazi ahantu hafi no mu karere ntuyemo ni ibintu byiza cyane ariko nyine nagafanta ubure ntabwo babyemeye nagafanta nta kibazo ntabwo babyemeye kuko urumviye ryabo ndaruswa kandi ntabwo yemeye ariko nabwo gushima ni byiza no mucyo nta kibazo umwana asohoka ariko byabirangiye ubwo hasigaye no kuzaba akayimeri kuko mwamaze nyine mwatagira akazi mwanyinjije muri sisiteme mwareka twakira n'abandi nta kibazo rwose kandi murakoze murakoze rero kwihangana tuba dufite abakiriya benshi tugiye twakira abantu benshi batandukanye ngira ngo barajyana hariho urabona dufite icyangombwa cya RDP kugira ngo umushinga wacu nyine uremewe kuri uru rugero kandi ubwo ntabwo baguha certificate nta byangombwa nta n'iki ni ukuvuga rero wenda kugira ngo ngire muri makeya dufite umuryango wo muri Amerika ushaka kuza gufasha abantu b'abakene mu Rwanda kubera ko bazafasha igihugu cyose bakeneye abantu bazajya bahagararira mbega wa mushinga wabo mbega nk'abo twakwita aba ajenti mu ntara zitandukanye urumva rero akazi turi gutanga yewe ni umugabo bari bakurimo akazi ubushomeri hano bwari bwongeze ahubwo yari yarisigaye ni ukuri mbabariyemo akazi kenda biyongeye rero kugira ngo usobanurireho gatoya kwiyandikisha n'ibihumbi 70 noneho bidasubizwa nyine byo yo kwiyandikisha kugira ngo usabe akazi kuko urumva hasigaye imyanya itatu nyine nawe urabyumva oya bose ni ukuri njya n'ibihumbi 150 ndabitanga ikibazo kuri mbona akazi pe ikibazo rero y'ino myanya hari abantu bari bayifashe urumva rero uje watinze
Kitabji bura nyine. Oya. Ugeze nka des. I'm going to go to the house. Eh, mura babona benshi. Oya boss. Babona. Na kibazo, njya amafaranga ndayafite ibihumbi 200 nabyemeye ndarutanga. Ahubwo mu mobile money yari bitenyashiro. Oya, uragenda ukabikuza ku agent, ukishyura nyine ukwazi kwishyura bisanzwe udakoresheje nimero ya telefone ntabwo byaba byiza. Oya. Oya. Babona no ba Jackie. Nta kibazo aka kazi rwose mu mbabare ni kancike amafaranga ndahita nyazana pe ok nimba rero uri kwishyure nta kibazo turagufasha kandi ikintu cya mbere no gutanga serivisi rero sibyo harya witwa nde uragiye soso wiragiye aha hanyuma urifuza kuba wakora mu kahe karere ka Kamonyi niho wumva hafi hakubera hafi cyane abantu benshi bahitamo mu mujyi Kamonyi hanyuma nimero yawe irangamuntu nta kibazo yireba yandike rero kwandika birarangiye genda hano imira rumajenti sambye bumbe magana abiri ariko nyine urumva kwiyandikisha hari ukuntu rero abaturage nyine bafashe serivisi bakagenda bavuga nabi kwiyandikisha ni ibihumbi 70 nk'ibisanzwe ariko nyine urumva ntagafata nyine kugira ngo umwanya oya nta kibazo bosi reka ndabwo mbikuza amafaranga nyazane n'ubundi amahirwe ntabwo yacika tuvuga aho kuzana ayo mafaranga nta kibazo murakoze urabona n'inzu
bazaba kwishyura umuriro hafi umuriro w'amadolari 50 umva ntabwo wawumara hafi 2008 yes urabona rero byose biramanuka n'amantuza n'ama interineti n'ibyo byose urabona ko ni imodoka imodoka nayo ngiye hano bazaba guha amadolari 50 ya esansi yes nuko rero bimeze ngira ngo umushinga wawubonye nanabonye nasobanutse bibara kugira na sekiriteri ntabwo abibonye se ku kwandika rero ntabwo yanditse ko hasigaye kwishyura ntakibazo sinakumubanza abanyirizaho makeya kuko ko narangiye abandi mushinga nari mfite ewe ahubwo uyazanye uzanye rero tujye tugufasha cyangwa ubwenge gusubize noneho akazi nakibura birabizi wabonye ntazakwishyurira imodoka amazi amacumbi nta kibazo ngo yafata igihe nta kibazo rwose nta kibazo murakoze tu kandi ndizeye ko bizagenda neza kuzanaga n'akandi gafanta nta kibazo buriya nyine mureka tukakira abandi ariko kuko rero nagafata mpamvu kuri uyu muntu ntabwo nyine kwiyandikisha murabizi n'ibihumbi 70 bisanzwe nta kibazo kandi nta kibazo rwose akazi mu byumweru bitatu turaba tubabwiye kirisubisha tubari ba bose uyu ni umuti uyu ni umuti ibibazo twashaka miliyoni ebyiri neza imaze kubishisha hafi n'umugana rimwe nitwe turi mu kazi n'abandi barabeshya abantu njye n'agashati sinari kugakuramo nzajya kugura imyenda yundi ibintu twagize neza amanini ese twajyanye aya ngaya abana dushobora gukomeza kuryoherwa n'ifaranga ribi ikatugwaho kandi njyewe umutima utangiye kundya buri kirisi koko umva nta kere katugabana aya ngaya si byo noneho hari undi mukorere nyuma nyijyane umva wowe watangiye kudundatunda ibitima ese mani ko twashakaga miliyoni ebyiri none tukaba tugeze muri miliyoni esheshatu hafi zirindwi gutyo urumva abandi batari kuza abandi batari kuza gute se mani ibintu ntabwo byaduhira mani tumaze gukuramo ayacu reka dore ntabwo turi no kubona n'umwanya wo kurya dufite none ni ugushaka ibya mirenge mani ko dukuyemo ayacu baretse tukitabonyekera tukigendera cyaduwenda reka mbere reka twimuritse ushishitse ariko iyo menye nk'umuntu uri mu kazi reka ni karibu gomeza ryari n'amafaranga agenda akazi ntabwo ukabonye kandi ubwo uzatubwira reka tuganirize n'abandi nta kibazo nasi ubwo ngiye ako kazi nakabona gute mukomana sha urakabona cyane rwose mufite amafaranga ngiye natanze 200,000 ubwo nawe nimba wumva wayabona sha washaka nyine ukagenda ukiyandikisha 200,000 nta kibazo nyine ndaza kubwira mama numve ko yayabona nanjye mbona akazi sha nta kibazo kabisa ni ukugerageza ewa nayo mahirwe atagucika sha nta kibazo nyine ndaza kugerageza numve ariko nyine nubwo mukuru wanjye ari umupolisi nawe nta kintu aba ariwe sinzi ko rero ibyo 200,000 bazabibona umva ke wowe uragenda ubatera injoga ariko uratekereza kampani uzagihembwa 300 by'amadolari buri kwezi ngiye maze ubungubu hari kubura iminsi 8 nkagenda nahita ntangira akazi umva ndagerageza na agiserere mama ku buryo ari buyatange umva ke gerageza ugende umwipfushaho uko bishoboka uburyo bwose bushoboka nushaka niba ngombwa unarire ukora amafaranga nagucike ntabwo yacika rwose sha nyine ke umva nanze kwihererana nyine iyo nkuru numvaga nyine yuko amahirwe mbonye nagusangiza sha ni byiza cyane wakoze pe kubita imfubyi wibwiriza kurira sha kandi bosi yambwiye ko hasigaye imyanya itatu yonyine urumva rero ko ushobora gutinda ugasanga hagiyemo abandi kuko abantu bashaka akazi muri iki gihe ni benshi cyane sha ayo mahirwe ntabwo yancika pe nyine tugende ngo uyerekeze urakoze cyane ntabwo urakoze ngiye kugeza hano
Ubrero, mamie, hano kwa kampani, itanga kazi. Nagire mumushe kumwe nawe ngomba kubona makazi muri kampani gose. Hmm? Wakurumva gutanga franga make yo kwandikisha. Ubwo yandikisha kugeza ku 1800. Ani wowe uracyari mu majana. Nuko ri pe, none nasubona namwe mu cyetu ndyare kibazo. Arega nandi mwana wajya abona kaza kazamuka nta kibazo. Biragoye. Akwihangana n'ibya mbere. Nuko reka mbwire. Nayo ngayo mfite ubu nayo kuyabona nagiye kuri banki ndakuzaguza rwose pe uko mukeje uzi umwana wazanye amafaranga ibihumbi bibiri bitatu by'idolari uvuze ko nagurishije intama n'ihene nta n'ikibindi nta n'umuntu uguze kugira ngo umwana wanjye abone akazi wenda tuzabona nayo kwishyura kuri iyo banki nawe yiteze imbere mukeje ibyo uvuga ni ukuri nose ubu ndakubeshya ngo umwana wanjye arye Ariga nta kamwe nanjye zakazi yanize byatari nari koko ndiga ariga anyoba mukecu uwo mwana wawe yitwa nde yitwa keza murandi ariko nzayamukata urabuze nyine ibihumbi ijana ariko ibindi magana atatu nzayenda byumukata ku mushahara wa mbere hari ikibazo niba utabyemera ntabwo byemera Urumva abo bantu bandikaga
banyatse nomero ya keza iranga muntu ndayobira mbasigira nomero ya telefone ngo bamuhamagare hakubanza bari bagiye kumuhamagara ngo bari bagiye ahubwo se ubwo ma ubwo hari ikintu wowe utumva nyine abo bantu ntabateka mutwe ngo bazamuranga abantu bo mu cyaro rekereka ntabwo ari abateka mutwe abafite za mashini ibintu byose yakowe ahubwo amafaranga warayajugunye wayatereye inyoni neza neza ntabwo mbyumva ahubwo se ntabwo waba ufite nimero zabo none se mama ninde waguhaye amakuru y'ibyo bintu bose mama ntabwo nagahomba ntabwo se ntabwo ibyo bitwaye ibi none umukobwa ara nyine ni ya nshuti yanjye yitwa Bella yayanzaniye ayo makuru nawe se yagiye yagiye yaratangira akazi mu cyumweru gitaha reka da nkukuye ese ubu ndayakorahe mwana mama ashakisha uburyo yabona rwose ndajya kwibaze oya urashaka nyine umuntu yaguza nyine ntangira gukora nzayakwishyura ariko mwana wanjye no kugira ngo n'umuntu uguha amafaranga angana gutyo ntabwo byoroshye nyine mama shakisha uburyo yabona ugurishe nyine n'udutungo dukeya kutungutu nyine turaba ariko se mwana we ubwo wo kuvuga ngo ugurishe udutungo kuri amfitiye nene intama bonye niba ibihumbi icumi urabona iriya hene n'iriya ntama izabyara ibihumbi magana abiri nuko utambeshye koko pe ureba n'inzara iri hanze ahangaha ihagaze ku muryango ngo ntware ndi ntuse ubwo mama urumva biri bugende bite ntuse uragira ngo ngende nyine reka nkwereke pe ubu uri umubyizi mugo ntako abatagize ngiye kugerageza ndebe ukuntu napfundapfundika ubwo nyine n'ibyanga birana urubira kubyanze kandi byemera biremera babibona ariko se reka mbaze ngo baze waba warabajije neza wenda ko umuntu ashakashatse akabona n'ijana baryemera nyine mama ibyo ntabwo nabimubajije ariko nyine naryo uribonye sinzi ukuntu byagenda ariko nyine kwiyandikisha ni ibihumbi magana abiri wenda nuribona uzambwire nyine tujyeho tubabaze twumve kujya turishakisha uko ariko bizaboneka bizaboneka ndakubita inzu ibipfunsi njya kuguza no muri banki ndebe hose cyakishe mbega ndebe ko iryo juna ryaboneka ubwo ariko ntibyanga nyine ubwo uzihangana kumbe burya ma ni uko byagenze kumbe wowe watanze ijana uwo mukobwa wundi Bella atanga magana abiri niko byagenze nyine ese wa mwana wanjye nayo nagiye kubona nta nkuru kwaduhene nakajyanye kwadutama kagatama ndakajyana yewe umva nta n'umushwi w'inkoko usigaye mu rugo urabe bari urabizi nta byuzi nanagujije kuri banki ibihumbi mirongo itanu ahubwo umwana ndagira ngo uzamfashe utumwishyuri utwo duhumbi usenkane muri umuntu wawe ubwo namara kuguriza azakubona akazi neza azakwishyura ariko ugoma uzi ko neza neza watangiye ubimbwira nkagira ngo wenda uri kumbeshya uri kumpfunyikira hari ahantu muri uru rwanda bajya kwiyandikisha bakaguca ibihumbi magana abiri mayange natangishana n'imvuva nari yinginze ahubwo ni uko nagiye ndi umukecuru iyo umukobwa ajya kugera nta n'ubwo bari gukamwa umva abo bantu ni abatekamutwe kandi n'impamvu nyamukuru ibigaragaza ni uko bari guhamagara keza bamwaka nimero y'irangamuntu bakaba batarabikoze ariko ntabwo ari abatekamutwe kuko nabonye ari abasore beza rwose b'inyangamugayo arega ni hari munsi ya gare ya kayonza bakoreraga bahafite ibiro aho hantu ahubwo ngomba kujyayo kandi ningerayo ndahita mpamagara kuri sitasiyo ya polisi ihegereye ariko wowe ubwo urashaka kumbwiriza umwana amahirwe ndetse umwana wajya abaye umushomeri igihe kirekire umwana nawe yari yiboneye ahantu bamwakira hano ugiye guhamagara polisi mbabarira abo bantu ni abatekamutwe ma bagomba guhanwa ntabwo ari byo mvayo mubwire rero niba wanze ko duhagarika bizinesi ko n'ubundi amafaranga twamaze kuyabona yenda ashaka n'amafaranga yanjye n'usigara n'ibyaba n'ingenzi rero kuri ngira ngo urabizi nawe rwose twakoresheje hafi miliyoni imwe magana abiri mu bintu byo kwigura nk'ibitanda inzu zo kwakodesha inzu nini urumva kandi tumaze gukora miliyoni icyenda
Nezi kukomwa sike hafu nhaziri mbi maganangahe tulayagabana kuti. Nemi bikoresho nezi mashine na tulayigabula. Changwa ule hii nsijiru. Inewe nijongi bijuru kufuga biyo mvikana. Hariko njewe. Nihera wonga miliyo nigenye. Njewe nijende ngusijire mashine, ngusijire biro na alepe. Changwa machimwe ureke. Kuimulitse tamara kuri ibintu byazatura burezereka aho ufite ubwo busa ubwo ufite ubundi nubwiriki arongo imari baraduhaye ndumva ko nabandi bakize uraniretse nyine wicaye muri biro ariko uko iminsi ishira uko iminsi itambuka niko urusha iyi maganya gatatu ni karibu batugeramo twarimo dutunganya neza ariko turi guteganya kubahamagara kuko ntabwo ari we mukozi wenyine dufite twangaje benshi karibu uraho neza narinze gutangira akazi iminsi mwampaye ndi kubona iri kurenga n'uyu guhuye n'ibyo yari arimo atubwira ariko twari tumaze kumusobanurira ko turi hari utuntu tugitunganya neza kugira ngo tubahe umunsi neza nyir'ubwite tugomba gutangiraho akazi ariko giharenzeho iminsi myinshi cyane kandi mwambwiye yuko ninishyura muhite mwumvane igihe nzaza gutangirira akazi cyararenze rwose ubugi ntabwo ndi kubyumva neza harya ukoresha wigeze udusigira nimero zawe za telefoni sonye bose kumba n'amadahagaritse ahangaha kandi tuza kwaka akazi mutwaka amafaranga amwe mwaduhaye karibu tukicara mwaduhaye intebe tukicara tukaba duhagaze bimeze bite ariko nibyo turi kubasobanurira nuko mutari kubyumva akazi ntabwo nyine kubashyira ku masite nkuko twari twababwiye ntabwo biba byakunda ahubwo mwe mwihanganye nk'iminsi mikeya tubahamagare ntabwo muri kubyumva nyuma hateze iby'amafaranga ariko twabishyuye kandi dukeneye gutangira akazi tugakora ariko ubu nibo twishyura ngo muvuze muti ku mafaranga 200,000 yanjye nabahaye umva nahita mbica mbere y'uko mubitekereza nta soni njyewe rero murampa akazi mwanyemereye bitabaye ibyo muransubiza amafaranga yanjye mugeretseho n'inyungu cyane ko iyo mutaza kuba nyakubahwa ntacuruza mba bizinesi yanjye iba igeze kure muranyumva neza ariko mufite uburenganzira bwo kuba mwamusohotse tukaba twabakemura ikibazo ko muri hanze nta n'isoni ngo dusohoke hejuru y'amafaranga yacu umva musohoke mugende nta n'isoni ngo ugende ngo ugende umva rwose aba bantu twaje hano turiho amafaranga batubeshya akazi igihe cyo gutangira akazi cyarageze ntibaduhamagara ntibadusobanurire ukuntu bimeze umva nimutuze aba bantu ni abatubuzi nabo urabona abanjye baramutuburiye ntabwo turi abatubuzi nanjye ni umukozi dore uyu nguyu niyo banyagaje ntabwo muzi njye ntanga amafaranga njye ni we twahuriye hano umutubuzi wari umutubuzi aka kanya tuvugana murafunzwe uburenganzira kutagira ikintu muvuga mugihe mutari mwe abantu baburanira mugume hamwe mutuje mpaka imodoka ijya saa ngaha ibatwaye mu gihe ibyanyu bitari byasobanuka muraho neza muraho
tubashimiye kuba mukurikirana filimi zacu nk'abafana bacu cyangwa aba followers bacu. Turahangaha rero tubasaba ubufasha rwose, subscribe naho tuzamukira, naho dukura ubushobozi bwo kugira ngo dukomeze gukora izindi filimi. Turabasaba rwose umutare wakana subscribe, ayikande subscribe kandi barimo yowayikanze biba bihagije, ariko niba utari wayikanda dufashe rwose kandi subscribe, natwe turebe ko twazamuka dukomeze kuba ibihangano kandi byiza. Nibyo, ni ukuri subscribe niwo dukura ubushobozi bwo kuguma tubagezaho filimi nk'uko muzifuza rwose. Nimudufashe, ni ubufasha turi kubasaba, ntabwo turi kubategeka rwose, tubasabye tubinginga pe. Ntitubabare, muziduhe, mujye mukanda na like ndetse na comment mutazibagirwa.